Irakomeye, nta kintu azavuga ngo na kimwe ngo njye wumva uzavuga nkusubize, uvuge nkusubize. Umwana w'umusingakazi nta muntu ujya unyiniraho. Ugize ngo iki? Nta muntu ujya unyiniraho mine, bakajye bakabya haza umuntu amajoro aba yararimo araza kubikiniramo. Sinzongera kukuvugaho, Gasuku. Aha birarangiye, mbisoreje kwa Godfather. Uvuga mvuga ati nta kibazo, ubwo uri kundiraho nyine. Nese nkubwire ngo iki? Man, yabanje buri kantu na buri nguni, numvishe yongera arabadukira. Watuje wa mugabo we, nsenge nsenge, amasengesho ya mama wanjye aruta amagambo yawe. Ndagutokesheje, ujye ajye hariya nanjye njye hariya, noneho twese tumurike ibikorwa byacu. Man, bakaze batuka ngo iyi intambwe ntabwo yamfashije kubaka izina Miki, nta nubwo azarisenya. Instead of trying to ujye ajye hariya nanjye njye hariya, noneho twese tumurike ibikorwa byacu.